ngiye kukwereka ahantu wagurira makeup products za make kuri make twende. Iyi nyubako ni Kigali Investment Company, gusa benshi tuyizi nk'isoko ryo mu mujyi. Iyo rero winjiye mu muryango principal aho bita kuri Equity ku maherena, uhita uhasanga Sarah, niwe ucuruza izi makeup products. Byanshimishije ko nasanze iyi business iri women led, kwanza murabizi ko nkunda businesses ziyobowe n'abagore. Abagore turashoboye rero kugira ngo mutayoba nashyizeho nimero, uramutse ugeze kuri entrance yo mu isoko wamuhamagara akakurangira. Kandi ikindi ntabwo ibi biciro mva ni nko kugura ku kiranguzo, kandi agiye afitemo n'ama products meza nk'izi banana powders, ni nziza kandi kuri make. So ku muntu ushaka gutangira kwisiga makeup cyangwa se usanzwe wisiga makeup gusa ukaba ushaka kugura makeup nshyashya cyangwa se kuzongera, niho wajya. Ikindi kandi no gufite makeup gusa nkuko mubibona, afite amasaha, afite ibikomo byiza, amaherena, umva mbese icyo washaka cyose. So mugende muteze imbere, kandi intego ni yayindi, ni ukumenya kwisiga makeup.